Rekera gutura, uzigamire umuryango wawe. Ugenda utanga amaturo mu giseke uvuga ko uri guhereza Imana, kuri gukora umurimo w'Imana, kuko bijya bimbabaza cyane iyo ndeba umuntu ashishikarira gutanga ituro mu idini, akabizirikana buri cyumweru, ariko ntazirikane gutanga 500 kuri compte bloqué cyangwa 1000 azahereza umwana we umunsi azaba amucukije ku myaka nka 20 cyangwa 25. Simbizi igihe uzacukiriza umwana wawe. Ntikigana imico yo hanze ngo birahagije, 18 uba wacutse. Aramucutse ariko amuhaye n'impamba, aramucutse amuhaye n'amacumu yo kujya mu ishyamba kurwana. Bro, turashimira ababyeyi bacu ku mirimo bakora, nanjye ndi umubyeyi ubu ngubu, ariko life, it's so difficult, bro. Ubuzima buraryana, burababaza. Ibi ngibi turabivuga kugira ngo impfu z'ababyeyi n'abana bari gupfa imitungo turebe ko zagabanuka, zigabanuke kweri. Ni gute iyo myaka wayimara utura, utanga ituro? Ntabwo ndi kurwanya amaturo, abanyamadini munyihanganire, munyihanganire kabisa. Njyewe ndakoresha ukuri nuko numva ibintu. Ni ibintu bisaba gutekereza neza, ugasesengura. Uzigamye ayo mafaranga imyaka 20, ukayashyira kuri compte bloqué, iri turo ukarishyira kuri compte bloqué, umwana wawe yageza 20 ugeze kure, umuzigamira, ukamucutsa neza, kavuga ati: "Data, ababyeyi banjye kweri barandihiye, ariko banampaye n'impamba yo gutangira ubuzima." Mutekereze cyane, mureke kugenda buhumyi. Icyo Imana ikeneye ni umutima wawe ukiranutse, umutima wawe wirinda icyaha n'igisa nacyo, tubana n'abantu bose mu mahoro, ukamenya ko ijisho ry'Imana rikureba aho waba uri hose. Reka nongere ngusuhuze wese mu kubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi. Nk'ibisanzwe ni Sam Start do Start doing what you're passionate about. Tangira ukora icyo ukunze, tangira ubane n'abantu bose mu mahoro, kuko uyu munsi naho ariko ejo sahawe. Titre y'ikiganiro cyacu iragira iti: "Rekera gutura, uzigamire abana bawe." Gutanga amaturo, yego, cyangwa se ukutura ari nako uzigamira abana bawe. Uwo tugeze hari ubwa mbere, tuguhaye ikaze, kandi wibuke ntugende udakoze subscribe. Uko ugenda utanga amaturo mu giseke uvuga ko uri guhereza Imana, kuri gukora umurimo w'Imana, zirikana ko n'abana bawe kubazigamira ari ivugabutumwa, ari n'umurimo w'Imana. Kubera iki dukoze kino kiganiro? Ntabwo ari ukugumura abantu batanga amaturo, mu nyumve neza, ahubwo ni ukungurana ibitekerezo kuri sujet zigiye zitandukanye, tugahwitura nyine. Reka duhwiture abanyamadini cyangwa se ababigiyemo buhumyi na bujiji. Muri iyi minsi iyo urebye hari impfu z'abana bishe ababyeyi babo, kandi ahanini ugasanga zishingiye ku mitungo. Umwana akavuga ati: "Papa cyangwa se ababyeyi banjye nta munani bampaye." Yego, ndabyemera, umunani ni ubushake, yego, kuko umubyeyi aba yaravunitse, niryo tegeko ryasohotse ko ari ubushake. Ariko umubyeyi muzima, ubuzima ni urugamba rusabwa kuba hari support, hari ubufasha. Kuba uri umubyeyi wararihiye umwana minerval, ukamukuza agakura akavamo umugabo, yarahereye kera ari agahinja, akaba agejeje imyaka 20, 25, akarangiza amashuri, ni imvune zikomeye cyane wagize byo ziremereye z'indengakamere, ukamuvuza. Ariko zirikana ko uwo mwana ucukije ku myaka 20 cyangwa 25 aracyahumirije isi yo hanze, ntabwo yari yayibasha kuyikontorora, ntazi, ntafite n'aho yahera. Ese niba wowe ubuzima bukunanira, uri umubyeyi cyangwa se uri umuntu w'umugabo umaze imyaka 40 ku isi uhatana, urwana, ubuzima bukakunanira, yewe hari n'ibyo ufite washingiraho, ufite business, ufite ubucuruzi, ufite ubutaka, ufite amazu, ubuzima bukakugora, wibwira ko uwo mwana warihiye minerval gusa akamenya gusoma no kwandika ngo n'umwuga bihagije ko wamunaga hanze ku isi akajya kwirwariza? Ntabwo bishoboka. Uwo mwana biramucanga, niyo mpamvu agira depression. Wowe izo mvune wagize wazigize ahumirije, ntiyari yana nta nubwo yari yatangira kuziha agaciro cyane. Azaziha agaciro ari uko nawe yafashe inshingano zo kuba umubyeyi, ari uko ari guca muri ibyo bihe. Igihe cyose ataraca muri ibyo bihe, ntabwo azabona ko ari ibintu birenze, kandi ibyo wamukoreye zari inshingano zawe. Kubera iki twifashishije iki kiganiro ngo "Rekera gutura, uzigamire umuryango wawe", cyangwa se uko utura aba ari nako uzigamira umuryango wawe? Impamvu tuvuga ibyo bintu, ntabwo abantu bose tunganya ubushobozi. Hari umuntu ushoboye kuba yatanga ituro rya buri cyumweru, akanazigamira abana be bakabaho neza, bakaryoherwa. Uwo nta kibazo rwose, nakomeza atanga amaturo. Ariko njye ndi kuvugisha wa muntu w'umubyeyi cyangwa se wa muryango watwawe n'idini ntatekereze, kuko ntabwo amaturo ari wo murimo w'Imana, ntabwo kubitsa mu ijuru ari wo ari ugutanga amaturo. Ku bwanjye, kubitsa mu ijuru ni ugufasha imfubyi, abapfakazi, abarwayi, kugaburira abadafite ibyo kurya. Bijya bibaho ugasanga umuntu abayeho mu idini, atanga amaturo za niba turezo sinzivuze, njye navuze icyumweru. Iyo urebye umwaka ugira ibyumweru bingahe? Ugira ibyumweru 52 cyangwa 53. Reka dukube. Umuntu kuri izi saha usigaye utanga ituro ritoya usanga ari muri 500. Reka dukube 500, kadukube 500. Uramutse ukubye n'ibyumweru 52, usangamo 26,000 mu mwaka, kandi ufite umwana w'umwaka umwe cyangwa 2, uri gutura tu buri cyumweru uratura. Mu mwaka niba 26,000 utanze, ubwo niyo make. Ukubye n'imyaka 20, umwana amaze kurangiza segonderi, yabaye umusore ugiye kumucutsa, makumyabiri na bingahe na bitandatu, dukube imyaka 20, ni 520,000. Yego, 26 ukuba 20, 520,000. Aya mafaranga 520,000 harimo inka umwana wamuhereza ukamucutsa, harimo yewe n'ikibanza cyo mu cyaro. Ubwo nutura makeya, uramutse utura 1000, kuko hari n'abatura 5000, kuko utura 1000 buri cyumweru, ukuba ibyumweru 52, ni 52,000 mu mwaka. Yego, 52,000, sorry, 1000 ukuba 52,000, 52 dukube imyaka 20, 1,040,000. Iki ni igishoro cy'umusore wawe ugiye gucutsa, kandi akumva ko wamuhaye umunani, akumva ko wamwitayeho nk'umubyeyi, akumva ko umuhaye impamba. None urafata igihe cyawe cyose uzigama, utanga mu madini amaturo ngo uri gukorera Imana, ntiwibuke uwo mwana wazanye muri ino si y'ubugome, ino si y'ububeri, ngo umuzigamire. Ejo n'ejo bundi ni umucutsa ngo wari muri minerval, gatangira kuvuga ngo umunani wanjye uri henge, nzabaho gute? Ubuzima bukamugaragura, amashuri yose yize akabona nta n'icyo amufashije, ubuzima bukamurya, umwuka wa sekibi ukamujyamo, akaba araguhitanye ngo nibwo ari bubone iyo mitungo. Urumva icyo uraba uri gukora ari igiki? Mutekereze cyane kabisa. Noneho zirikana ko hari abantu banatanga mu 2000 buri cyumweru by'ituro. Ubwo mu myaka 20 twasanga ari za miliyoni zingahe? Muri miliyoni 2 na abatanga si 5000, kuko baranayarenze. Ni gute iyo myaka wayimara utura, utanga ituro? Ntabwo ndi kurwanya amaturo, abanyamadini munyihanganire, munyihanganire kabisa. Njyewe ndakoresha ukuri nuko numva ibintu. Ni ibintu bisaba gutekereza neza, ugasesengura. Uzigamye ayo mafaranga imyaka 20, ukayashyira kuri compte bloqué, iri turo ukarishyira kuri compte bloqué, umwana wawe yageza 20 ugeze kure, umuzigamira, ukamucutsa neza, ukavuga ati: "Data, ababyeyi banjye kweri barandihiye, ariko banampaye n'impamba yo gutangira ubuzima." Ahantu naboneye ko amadini agiye arimo ibinyoma byinshi, nabuze nsengera muri ADEPR, nta nubwo nteze kuvamo, banyakira batanyakira, aho njya ndahazi, ndajya mu bwami bw'ijuru. Hari umuvugabutumwa umwe waje bari kubaka dove, atuburira abantu ko hagiye kubaho ibikomeye, ko kandi kugira ngo ibyo bikomeye, ibyo bibazo, ayo mahano agiye kugwirira igihugu, ko umuntu uzayatambuka ari uzaba yaratanze ituro cyangwa se umusanzu wo kubaka Dove Hotel. Ababikamo ubwoba, abantu batanga koko uwo musanzu bivuye inyuma. Aravuga ati: "N'abatayafite muze mwiyandikishaho, amadeni muzayazane." Yongeraho ko nta muntu uzajya mu ijuru ataratanze amafaranga yo kubaka inyubako ya Dove Hotel. Urumva ubutubuzi. Iterabwoba, gusahura abantu ukoresheje iterabwoba ry'ubuhanuzi. Mutekereze cyane, mureke kugenda buhumyi. Icyo Imana ikeneye ni umutima wawe ukiranutse, umutima wawe wirinda icyaha n'igisa nacyo, tubana n'abantu bose mu mahoro, ukamenya ko ijisho ry'Imana rikureba aho waba uri hose. Ese ibaze wubatse iyo Dove, ni urugero, ufite umwana wize hôtellerie, wize ibyo by'amahoteli, ararangije abuze akazi n'amaturo wanatanze, kandi idini urimo ryitwa ngo rifite inyubako cyangwa se zifite business yakabaye ikorerwamo n'abana bawe, kuko nawe wagize uruhare mu kubaka icyo gikorwa, ni imitsi yawe, ni ya maturo yawe. None umwana wawe arandagaye, ari hariya, yabuze akazi, akazi karagibwamo n'abataranatanze wenda n'ayo maturo. Mutekereze cyane kweri. Ibi ntabwo ari ukugomesha abayoboke banyu, banyamadini, munyumve neza. It's all about mental health, ni iby'ubuzima bwo mu mutwe nyine. Dutekereze neza, tureke kugenda buhumyi, kuko bijya bimbabaza cyane iyo ndeba umuntu ashishikarira gutanga ituro mu idini, akabizirikana buri cyumweru, ariko ntazirikane gutanga 500 kuri compte bloqué cyangwa 1000 azahereza umwana we umunsi azaba amucukije ku myaka nka 20, Cyangwa 25, simbizi igihe uzacukiriza umwana wawe, eh? Ntikigana imico yo hanze ngo birahagije, 18 uba wacutse. Aramucutse ariko amuhaye n'impamba, aramucutse amuhaye n'amacumu yo kujya mu ishyamba kurwana. Bro, turashimira ababyeyi bacu ku mirimo bakora, nanjye ndi umubyeyi ubu ngubu, ariko life, it's so difficult, bro. Ubuzima buraryana, burababaza. Ibi ngibi turabivuga kugira ngo impfu z'ababyeyi n'abana bari gupfa imitungo turebe ko zagabanuka, zigabanuke kweri. Kandi ikindi, ababyeyi, muganiriza abana banyu, mubereke struggle zose, mwibacecekana, mubategure mu mutwe ko bazirwariza. Ariko wenda uzamukorera iyo surprise, mukubita ibyo 500,000 cyangwa miliyoni, yarabanje guca yego no mu ikosi ngo abone uko ubuzima buryana, kuko ntago wayamukubita gutyo gusa atarabanza kugaragurika ngo abone ko isi nta mikino, sibyo? Yamupfira ubusa. Ariko babyeyi banyamadini, uko mushishikarira kugenda utura ngo ni umurimo w'Imana, shishikarira no kugenda usevinga, sibyo? Shishikarira kugenda usevinga, unaga ahantu amafaranga azagirira umumaro umwana wawe, ko ubuzima ntago nta mikino irimo. Mureke kugenda mu buyobe. Ivugabutumwa cyangwa se umurimo w'Imana ntabwo ushingiye ku mafaranga gusa. Yego, amafaranga afasha byinshi, ariko ntago agakiza ari ugutura menshi. Agakiza, abanyamadini mukanguke. Urwo rugero rwa Dove Hotel ngewe rwanyigishije byinshi, n'ubwo butubuzi bw'ubuhanuzi buba mu madini. Umwe agahaguruka ati: "Ngewe nitanze 2 miliyoni." Rimwe na rimwe ukaba wasanga atari bunazitange, bafite uko banabivuganye kugira ngo n'abandi mubonereho, ubwo kanaka atanze aya, nanjye reka ntange imwe cyangwa ntange 500,000. Ariko wowe uzayatanga n'ubundi, bakakubwira ko uwo muhigo uhize nutawuhigura kandi nta juru uzabona. Ibyo sinshaka kubyinjiramo, namwe murakuza, abo mbwira murumva, mujye mukora n'ubusesenguzi bwanyu. Ngenda baha sujet tuyiganireho gutya, mbahe igitekerezo uko mbyumva, namwe uko mubyumva muri comment zanyu tuba tubabona, mujye muhagera mutubwire uko mubyumva. Imana ikomeze ibarinde, tuzasubira n'akagaruka. Ni Sam Start do Stadium, what you are passionate about. Baha ibitekerezo ku bijyanye n'ituro, uko utura aba ari nako uzigamira umwana wawe, cyangwa se niba utabasha gutura no kuzigamira umwana wawe, hitamo kuzigamira umwana wawe gusa. Wihe target buri cyumweru, uvuga ati: "Naze 500 hariya cya 1000." Nyuma y'imyaka 20 azaba abaye aya ngaya. Yes, ni uko nguko ibintu bimeze. Urebe ikigo cyizewe cya kuzigamira ayo mafaranga, nyuma y'imyaka runaka kikagufasha nyine, amafaranga yawe akaba yagaruka. Imana ikomeze kuneze, ibarinde, ibane namwe. Ni Sam Start du, tuzasubira n'akagaruka. Imana ikomeze ibarinde. Ciao ciao.